GAKUBA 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 Be GAKUBA we iyo ruswa ireke Be GAKUBA we iyo ruswa irwanye Be GAKUBA we iyo ruswa ibagirwe Beka kuba we utindize tera mbere turabuhwa gateje imbere nibuhejeje mu kirere gutanga ruswa kwawe ko byakokamye kandi uzi neza ko ibyo ukora bidakwiye ari imyumvire idawitse ave w'ibishuti amwe rewa ko nusi mwagiye mutera intambwe nk'abantu babagabo ubundi mwebwe Mamuri Mumichi and Mammy Jane Shah. Yes, Yamo do Cabosi. Aha, wow, when I have to lose the Kujango Kishuri. No, you can't have a government on the way. Ushagusana Buria. You have when you call Mukana Banana Nakapita by Jacumra Kagan. No, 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 ariko se uwo kugira ngo uzusuhuza urabaze bitakureba reka nkubwire uvuga ibiki urumva wangaje abandi bakozi twebwe utaratwishyura nubwo tutatwishyura n'amafaranga nyine uwo ngomba kwishyura rwose ashizemo abakozi bose ndatwishyura ibi nage suzugura ntembe kanaga suzugura kinyarwanda ariko sha kandi uto uwo itumunya gasuzugura ninge wesha natari wowe none ndavuze ngo mushogoshere musubiremo No, nanga mugende. Tujyane. Asoni, mwe muraza muteza akavuya hangaha, mushoranye nk'ibijwangajwanga bigiye kondera umufaka. Muje kumbuza akazi ka. Sizuguro. Je bibi ntago nzabishobora. Ariko murabize. Reka mbabwire. Yego. Ubu ngubu ushobora kuba birinduriraho ikirego. Urumva? Nkabarega mu buyobozi ko muri umudindiza ibikorwa byanjye, ko maze guhomba amamiliyoni n'amamiliyoni. Urumva? Bakabamara mu buroko kandi mwavama ruko muyishwe bande bayishwe nebe muzakirana sana mbese rigu ariko ngiye gakuba muranze mwafungwa kandi mwavama ruko mwishwe ndimo ndakubwiye ama ubu agushizeho miliyoni wayabona we kuri gafifi I wish I'm not in the hand of Singh.
none aha nganda ababwiye ngo mukurikire intoki babone munsi y'ibirenge ntabwo mashaka uratwishije ikamubwire cyewe rero ngewe cyarakari munda ahantu hose hashoboka ngomba kuhagera nkakurega n'ibiba ngombwa nzagera no kumuvunya ariko ntabwo nzagera nzagera urege Mugende senyi nashobora. Babone munsi y'ibirenge. Mugende. Mugende. Nashobora. Urega mubyo byamboze gusa. Mugende. Buraza ku. Teze nuranga ntasoni. Kuneza ibihombo. Mbeka kuba we utindize iterambere. Turabuhangateje imbere nibuhejeje mu kirere gutanga ruswa kwawe ko byakokamye kandi uzi neza ko ibyo ukora bidakwiye ari imyumvire idawitse ave wibica utuye umwanzi w'amajyambere kandi intego yanjye ese Shanga wambwira rero ko bimeze ibyawe none nguteze yombi. Shaka jo urebye n'ibiriya n'ubundi nakubwiraga ni ukuri sigaye numva nararambiwe mu rugo pe. Sinzi ukuntu bimeze. Sohora ubwa mbere nakumva umuntu warambiwe mu rugo cyangwa shaka ufite izindi gahunda ushobora kuba ugiye kwishakira umugabo. Egoko. Shaka jo si ibyo ni ibindi pe. Gusa iyaba nari mfite nk'ubushobozi bwambeshaho cyangwa mfite nk'akazi kabasha kuntunga ni ukuri jojo nta kubeshya nava muri uru rugo nkajya kwibana pe ubwo se ukaba wumva ko ibyo byumva ibyo waburimo ari byo cyangwa utagiye kwitwara nawe ku buryo mu rugo mutabyumva kimwe jojo papa na mama bari hariya bamereye nabi uzi ko bamfata nk'akana kavutse ejo Isi uzi ko nagiye na kimwe umubyeyi yaba kwifuriza ikintu kibura baraguhana bakakubwira inzira nziza wo kumva ko bari kukubangamira kandi mu by'ukuri siko biba bimeze Nasaro njye nigeze nkubwira ko ndi mu murongo mubi byibura yaba ari nibyo nkamenya ko ndi mu nzira mbi wenda ngo nicyo ndi kuzira ariko se sha byaheye ko ntabyo uri kubucangana n'ubu ngubu ngaho mbwira bimeze bite Sha Jojo nyine urabizi ko njye na Musonera tumaranye igihe Njye na Musonera turakundana arankunda nanjye ndamukunda pe kandi shavuga ngaho numvaga twakwibanira none se si Musonera we yakwanze ibyo byo ntukabivuge Musonera wanjye ni imfura ntago ibyo yabinkora Jojo ni ukuri ibyo bintu ntago yabikora gusa nyine ngo mu rugo ntibamushaka ese wakubwira ko bamuzize iki nyine ngo Musonera ntibamushaka ngo ni umukene ngo ntacyo azabagezaho noneho wumva ikintu kimbabaza kurushaho bari ku matera gusanga Jean de Desha ngo afite amafaranga ngo ni umukukize ngo uza ariko ababyeyi b'ikigeno barasese none se babona Jean de Desha yakwemera umusore uhagazeho kuriya nyumvira Jojo nawe ra Jean de Dieu nawe ubwe yirirwe nyirukanka hanteta ambwira ko ashaka ko dukundana aho ngiye hose ndahamusanga ahantu hose abari uhari mbese nakaya mvugo njye numva ngo imboga mbi ntiziva mu nkono nawe nuko byambere wowe isimbi tuziranye ni impamo y'imana nushaka kumbwire nkwereke na za message yirwe nyandikira nizere ko uri kwiganirira Jean de Dieu atagutereta ngo byange ni impamo y'imana jojo nushaka kumbwira nkwereke na za message yirirwa nyandikira mbwira ko ashaka ko dukundana urumva nakubeshya kugira se ngo bimarire iki ese ni ukuri nizere kuri kwikinira pe wiganirira waba uzi abakobwa hanze aha uno musozi wose bashaka Jean de Dieu bamubuze none uri kumbwira ngo waramwanze si ugo wishingikirije ki none se aba bakobwa ni njyewe njyewe nkunda Musonera wanjye Jean de Dieu ndamukurikira amafaranga se ibyo ngibyo njye ntago binkoraho njye nikundira umuntu twabana neza tugakundana tukabana mu buzima bwose kandi Musonera wanjye ibyo bintu isimbi nshuti yanjye reka nkubwire ubuzima butarimo ifaranga nta kintu uba bumaze kandi Jean de Dieu ari naryo akajojo nawe koko ariko urufunsi uyu nguyu kuva na kera turi ku ishansi yaratuzengerezaga akatuzengereza wagira ngo hari ibintu bosi yamuhaye ubundi wowe
waguhaye iki kugira ngo turege uburenganzira bwa Karimu Karimu nda Karimu umva ugira amagambo menshi iyo baza kuba bahari bakareba ibintu wambiye ejo bundi wambiye ngo turebye nayo ngo mukire yatureka katurihije uhora wisubira kubera icyo munyumve neza ijambo ngiye kwabwira n'ahandi muzajya muzarezirikane iyo umukira kubwiye ngo ryama hasi uraryama ubundi ngiye ngira gatwe gato nka karinda urugo niba mwumvaze icyo ubundi ni mujya mundeka abantu tukishyura amafaranga twakwiye kuko ni uburenganzira bwacu ariko mureke duhuze inama mureke duhuze inama kugira ngo twumvikane dushake ikintu kimwe tugiye guhuriraho abe ari nacyo dukora ubundi ndashaka kubabaza murumva mwese mushyigikiye yuko dusubira mu biro bya gitifu tukajya kumubwira ikibazo cyacu ariko si ubundi ko twamutegereje akomeza turerega ko yaje ku ishantiye yatumarije umva mbabwire ariko gakwa kuza amafaranga igihombo yagize bakamuca ziriya miliyoni ukaba uzi ko nta kintu wigira uri umucancuro ziriya miliyoni aziduciye wazikura he wagira akakwihagararaho ariko byo rukosa avuga ngo murakura mwese murabizi ko umugabo afite ibifaranga byinshi aramutse atureze murabona ziriya miliyoni twazikura kandi mwibuke neza yuko yavuze ko uwo azarega akabura inyishu azamufunga muragira ngo tubigenze ijambo nge nzahora mbabwiza ukuri n'umushaka muzavuge ngo ibiki nibyo ngo nababaniye nabi njyewe umugore n'abana baracyankumbuye baracyankunze ari amafaranga nakwemera njyewe nkahebera urwaje ariyo ntabwo yagura isambu ngo ni ibyanyu nta mpamvu yo kugira ubwoba igihugu cyacu ni igihugu kigendera ku mategeko ijana ku ijana ntabwo rero ushobora kurenganywa ngo uceceke ibyo ntabwo biba amafaranga warayaruhiye urayavunikira urayiza ngo bayakwiye mureke kapita wacu tumureke aba ari ugenda akomeze adukurikiranira icyo kirego nta mugore afite nta n'umwana banamufunze nta kibazo kuko ntarafite agomba no kugira umwana ukatagira ubwoba ubundi kutagira ubwoba ni ibya twese ntabwo ari ukutagira umwana n'umugabo kuba ntagira ubwoba kubona mvuga gutya nshize amanga ntabwo ari ukubera yuko ngo ntafite umugore ngo cyangwa umwana ntabwo ari byo ahubwo ni uko ibyo mvuga uri kumva ibyo mvuga ni ibyo ashyigikiye ni uko nzi ko ari uburenganzira bwawe umuntu wese umva mutuze ariko mbabwira umva ibyo ni ibyanyu nge ntabwo bindeba ahubwo mureke mbabaze ikintu ubundi umuntu uri hano wumva ashyigikiye yuko tugomba gukurikirana ikibazo cyacu kugeza kirangiye kabone niyo twafunga icya kabiri uwumva noneho afite ubwoba akavuga ngo mana yanjye se ngo aya mafaranga ngo niba aramuka bayatwambuye ngo cyangwa se ngo niba dufunga ngo cyangwa bikagira inkurikizi uwumva afite ubwoba azamure ukuboko tubona ntawe umusigaye ubwo rero mushikame dukurikirane ikibazo cyacu Yeah.
Mwaramutse. Karibu kiriya. Murakoze kumva karibu. Murakoze cyane rwose. Nakira gatebe. Yego. Mumeze mutese? Tumeze neza. Ayaya. Tubakirize ikize. Oya. Nta kintu ndi bufate. Kuko byinshi mba nabifashe kubera guhahira muri supermarket. Ndahaha nka depa nkakora stock. Namahoro ariko. Namahoro. Twese twese turagira kuri urwo rwego rwa za supermarket. Oya. Twishimiye kubakira butike yacu. Oya, naba birenze da kuko nanjye iyo ndi muri karitsiye se butike nkaha nkunda kuza kuhagura utuntu tumwe na tumwe yanageze ubone kuko kujya mu mugida ngo njye guhahira muri supermarket. Aha, supermarket se guzahirwamo n'abakire gusa. Atabakire rwose naho uratebye. Nakunze ukuntu utuntu twahara dupanze, ibintu byawe biri ku murongo, isuku. Ni sawa rwose ahubwo kuraje kubona umukobwa nkaho ufite ibintu nk'ibi bifite organization nk'ibi bari sawa cyane. Kuraje ahubwo. Murakoze cyane. Ariko se buriya Jojo bwo kuvuga ari ugutaruka. None se burya nayo izina ryongera riza. Bambazi. Bambazi nuko nakunda gushyikirana cyane. Kubera umwanya muto guhora nagiye mu mujyi akazi kenshi sinkunze nyine kuboneka cyane ariko nigeze kubona isimbi kari hano mukunda kuvugana. Yego isimbi ni inshuti yanjye kubera icyo umumbajije. Isimbi ni umukobwa mwiza. Isimbi ni umukobwa mwiza ariko asa nk'umukobwa ushobora kuba ugoranye. Sinzi ukuntu nabikubwira. Abana bakobwa bitonda bagira ukuntu kugira ngo uzabashe kumwinjirira umuvugishe cyangwa bikunze kugorana ya cyangwa ku buryo wabona uburyo umucokoza wenda ngo umukuremo n'icyo gitekerezo ntabwo bikunze koroha. Jabura nyine ni ukuntu hari igihe umuntu aba ateye gutyo ngo nawe nyine niko yemereye. Ariko se nawe rero uri umuntu mukuru kandi uri inshuti ya Isimbi. Dore rwose ukunda umuntu w'umugabo nta kuntu wabingiramo nk'inshuti ye ukajya umunganiririza ukamwumvisha uburyo mukunda noneho ku buryo Jojo nazagura n'akantirega. Ntabwo ndimbwa cyane burya. Nibyo se urakomeje? Ndakomeje da, sindakubeshya njyewe. Nakose Jean de Dieu. Karabi. Ni gute unsaba kuguza na Isimbi ufite shari we? Nkaho njye nawe turi mushiki na musaza. Bitu byo sha. Aho winjira gutyo dokumanze ni muri toilette ni muri dushe ni mu cyumba cyawo. Kurinja mu rubyo dokumanze wowe. Kaho karibu ni winjira. Hanyuma ko mwicara ntimuvuge ikibagenza murumva ndi bukirote. Gitefu rwose tugarowe na cya kibazo kitarangiye. Muri make murumva nzajya ndeba mu mitwe yanyu nkareba mu bwonko bw'abaturage nkamenya ikibazo kirimo nkanagikemura. Yego. Yego. Ubu nuko nk'uko mugenzi wanjye yarabivuze cya kibazo nicyo cyari kitugariye kubera ko ubona no turaremerewe cyane. Wa mugabo twakubwiye ubushize Gakuba watwambuye nyuma yaho atwambuye amafaranga yacu noneho yazanye n'abandi bakozi bashyashya ku ishantiye. Ubu nibo barimo gukora akazi twakoraga. Rero twagira ngo rwose tubinginge tubasaba mudukemurire ikibazo pe kubera yuko turaremerewe. Yego rwose.
Aha. Ubwo rimwe nuko dushyiraho iteragura ngo nitumugarutse akwishyura isezerano gufungisha. Ariko njya nibaza meya niba azi ko nyobora abaturage b'abanenganenzi bameze nk'amwe babatese. Umva, muzi n'ikindi? Ndambiye ibibazo bidafite ishingiro hano. Murabyumva? Umva musore. Reka nkubaze. Wowe niba mwarifashe mu gatakazi. Mugati inzu ya Gakuba yabahaye kubaka mukagenda itarangiye. Mwagira ngo abireke igume aho ngaho inyagirwe n'imvura ihenuka yarashoye mama miliyoni ye. Rwose kandi tifu rwose wenda niba ikibazo cyacu kibaremereye hasi wenda mwaduha urwandiko tukajya kukigeza mu zindi nzego zisumbuyeho aho kugira ngo dukomeze turengane. Mba musohoke mugende mfite ibindi bintu byinshi byo gukora. N'ibibazo byinshi byo kwitaho bitandukanye n'iby'abakozi nk'amwe babatese mwifata mu gatakazi mwebwe. Ese igiteye udufashije iki? Mfite akazi kenshi nzi imbere mu gihugu. Itonesha rihaga ijambo akazi gahabwa ubwiza icyatanga.